Njye ndakomeje, nuko nyine naringize ngo wenda hari ikibazo ugize ngo ngufashe, nubwo nawe wamfashije. None se ugiye hehe, ko ngiye nshimye ko ndi mu butembere nkomeje, wowe ugiye? Nanjye rero ngiye ku kazi. Mwumbati, ukizunzanga ubupantaro bwawe. Uriya mugabo ni umusazi, niwe ari kubwira ninde? Ese urabona nkiri mu gipangu cyawe? Winesha umutwe zawe. Ese burya uri umuyaya we? Ntabiketse n'iyi nkweto, umuntu wa 10,000 nta nkweto agira. Kanigendere mutanayanyambura nta. Kubera ko 10,000 byanjye ngo byagendeye shaka da. Se chérie, n'abashyitsi barazisanga. Ubuse ugira ngo ntibagiye kuza mu kanya? Ukaba wamwe mu buto nabahahira hakiri kare. Ujya ariko ahubwo se Kadogo arihe? Kadogo! Hanyuma se Kadogo urajya mu Tumutuma ajye kuzana ibyo guteka. Turateka iki se? Reka Kadogo abyimenye, njye maze n'iminsi. Mwumbati! Hanagiye ahantu muri 10 minutes ngo bazira. So, ugiye kujya guhaha, sibyo? Yego. Ariko nawe urareba hari tugiye dufite abashyitsi Ndajya ku isoko. uyu munsi. Ariko ntutinde nka bya bindi byo kugenda ugaherayo. Ugiye Sha, kujya banguke. guhaha, dufite abashyitsi, ugiye kujya guhaha nyine, nawe urareba ukuntu ibintu uhaye byiza by'abashyitsi tubibagire. Wakoze amasuku? Nayasoje yose. Ndakwizeye. Umuntu umushyize. Ibyo wahaha byose, ariko ntiyabure n'inyama. Harya ushaka ifi? Angiye ankorera agafu njyewe. Okay, ntubure agafi. Nanjye. Inkoko Wowe urarya miti. Inkoko uzayirya iwawe. Ni uragura miti uyijana uyirishe ubugari. So ndumva muha amafaranga ukajya guhaha, kuko abashyitsi bari hafi kutugeraho. Se 5 ntibihagije bya chérie? Mbaye nk'icumi. Mbaye nk'icumi Gusa nasa yatwaye. tukarayagarura. Ntugende rimwe utere. Ubushize abandi ingavu igarure, dore nta na essence Ntugire aho mfite. usigara. Ahubwo mu kanya ndaguzi uhita ujyana unoze nira. Agafuka se wagafashe uhahiramo? Ndagafite. Kari hehe? Hari undi gutinda amani, amasaha yagiye. Bite? Bite? Ngiye ntuye hano hepfo. Ariko ngo wese ndi kukubaza aho utuye, ntabwo bindeba aho utuye, ahubwo wowe bite kuri kumpagarikana, ndi kwihuta. Nari mbonye uri kureba reba, urasa nk'utazi no karitsiye. Wari uje kureba iki se hano muri no karitsiye? Nese ibyo birakureba icyo nawe nje kuhareba? Ndi mu butembere. Buriya nanjye nari ndimo gutembera, ndavuga ati ubwo nkubonye reka nanjye ngusuhuze, bitewe n'ukuntu utazi ino karitsiye twajyana kuri botike, wenda nkaguha agacupa tukaganira. Ako gacupa se kari hehe? Hano Botike? kuri botike niho nanjye nari ngiye. Ntabwo nagusuzugura, nta kibazo, twagenda nkafata ako kamwe. Tuzamukane rero. Nsanze ubwo zashize. Ngo iki? Kandi wambwiye ngo wayinema warajya ama whisky birimo, ngo none byashize. Birashize, nsanze byose bishize, ariko ntacyo, reka nguhe amafaranga, sibyo? Wambwiye ngo whisky, reka reka, amarura ngo birimo, none ngo byashize. Zirashize. Cyangwa uri ba bantu bahura n'abantu mu nzira mukaza mubakeneye? Oya, dore ngaha amafaranga, ugende ugure aho uri bubone. Okay. Ikibazo se? Oh yes, ubundi ayo mafaranga yose bayikuye ndeba nta n'inkweto yo kwambara. Irya saha yo guhahara. Sanga uko atatindaga mwamagana. Oya, noneho wagira ngo agiye guhaha i Masaka. Ndawe n'udukobwa none ariko ntabwo agira iyo mico. Halo? Alo, ese wagiye guhahe noneho? Wabaye iki? Bagufatiye iki se? None se ko nuko ufite telefone ko utatubwiye ko wagize ikibazo? Mbwa gusa, vayo hano utubwire neza udusobanure uko byagenze. Ndaje. Ubutembere bwagenze neza umunsi. Ndimo kwihuta cyane. Usohoka ninde kandi waguhamagaye? Ni umuntu dukorana, buriya bari bambwiye ati za modoka zaje. Nari nasize imodoka yanjye nasize muri garaje, none bari kumbwira ngo indi modoka yaje. None Yewe, uri mu kirere bigeze aho paka n'imodoka ziri mu magara. Buriya bari bampamagaye bambaza nyine ko imodoka niba njya kuyifata, ariko mbabwiye ko ndi bujyeyo nyuma ya saa 6. Oh, okay, rero nanjye ubutembere busa nkaho burangiye, nari nananiwe. Reka tuzasubire. Akanimero imibare 10 nayifashe. Peace. Ntariba, ariko nzagusezera n'ubutaha, nimero ndayifite kuri phone. Siko muhaye amafaranga yo guhaha, mabuja noneho aranyica. Baba we, amafaranga y'abandi yo guhaha, use mabuja ndamubwira iki? Ndabona noneho mumbati, noneho byagenze bite muhungu wanjye? Noneho si ko gukora amaboko kandi ngo byagenze ute? Nyine boss, izi byambayeho. Mwese twabyerekwa. Hari video watwohereje se? Nyine urabona nagiye Reka kuvuga wikarisa, vuga neza uvuga uko byagenze. Mwese uri kudidimanga, twari kumwe nawe. Ni agapfukamunwa nari nambaye. Bityo twagututse ko utakambaye cyane leta. Hanyuma se ugiye ntakomeye bigenda bite? Nyine bamfashe. Uri igitambambuga kuvuga ngo bampute. Bo bagufashe Nyine ibyo byarangiye. Nyine Ibyo twagutumye birihe? Ni ukuvuga ngo ntabwo uhashye. Bantambikanye aba ariyo nishyura. Ko batagutambikana se ngo batwohereze amafaranga? Ubu tugiye kuburara, abashyitsi nta kintu bari bufate. Cyakoze umuhambiriza utwe. Oya. Wavanga. Ufite ikintu cya mbere, mbere yo kumuhambiriza reka mubwize ukuri. Ufite telefone kuvuga uti bamfatiye agapfukamunwa, amafaranga nayashyire mu nyereza andi mafaranga yo guhaha. Byari bikunaniye. Cyangwa se ukazunguza umwoyo ugaruka tukaguha undi ugasubira. Ugasubira n'iki ngiki. Nyine buse boss, buse. Oya, nk'ibisanzwe. Mwumva, Nta bintu mwumva. byinshi cishenga. Wingerageze ugenda umeze ibintu byagende. Nawe Oya, oya. Boss bamwe. Ntabwo ikintu cyo mu mujyi njye ukuntu uremye ibyo binyere bimwe ndaryama cyo mu mujyi. Boss Yewe. baranyirukanye. Inzira yakuzanira yize si uyibuka? Paka umuntu akwinginga ngo Murandenganyije. Nta mabuja uri hano shishenga. Ni sawa. Turongeye turahuye, nanjye rero kunywa ka kantu hano ruguru. Tudahura se simbona uri gutembera mu muhanda nk'uko bisanzwe? Oya, nari kunywa nyine ka kantu nari nkomeje nitaye. Wakamweye se? N'ubundi ariko nari ndi gutembera, hari ikintu ngiye nari nkubajije. Gahunda zawe nanjye zarangiye, ngiye ndakomeje, nuko nyine nari ngize ngo wenda ikibazo ugize ngo ngufashe, nubwo nawe wamfashije. None se ugiye hehe ko ngiye nshimye ko ndi mu butembere nkomeje, wowe ugiye? Nanjye rero ngiye ku kazi, amasaha ndabona yari yamfashe. Nanjye ngiye mu kazi ubu ngubu, ndabona ndi bukererwe ahubwo. Ok, genda ko imibare 10 se nayifashe n'udufaranga. Mwumbati, ukizunzanga ubupantaro bwawe, sinakwirukanye kuva kare, ntabwo uranyumva. Ase sinumvise, sinasohoka. Ninde birukanye? Uriya mugabo ni umusazi, niwe ari kubwira ninde? Hano niwe ubona ari kubwira ese. Nabwiye ngo nkugure hano, zamuka mu ubona urenga ruguru iriya. Ese ubona nkiri mu gipangu cyawe? Winesha umutwe zawe. Ese burya uri umuyaya we? Ntabiketse n'iyi nkweto, umuntu wampaye 10,000 nta nkweto agira. Kanigendere mutana yanyambura nta 10,000 byanjye ngo byagendeye shaka da. Mwumbati, 10,000 byanjye byagendeye he? Eh? Uyu nguyu ubifite niwe ufite amafaranga yanjye, madamu. Ngo icyo se? Ahubwo wowe mugabo, uri uwahe? Uteye uturuka he? Njye nahuye na Bogari arankunda, ahubwo se wowe uri uwahe? Bogari ziragwira ne amafaranga y'abashyitsi banjye nahagendeye. Bose wambabarira. Uyu munsi uramenya ko ihene Bose wambabarira. ibagwa ibikwiye. Se kumbe wari n'umuyaya yawe? He, mbagiriye impuhwe, reka nigendere, nadutsinda ubu umaze no kutunywera. Reka ngende ahubwo mutanayanyaka nanjye nkajya kuri mobile money yanjye cyangwa account, ntabwo bindeba. Reba ikintu kindiriye amafaranga, kari agasuzuguro singaheruka. Se chérie, hariya nuko ntangira. Iruka mutege, mutege, iruka mutege, iruka. Oya, bari Yagira ibitoki. Ewe, amafaranga ya mabuja wahenewe, ese urabona ari nde birukana? Ubwo se burya wari umuyaye? Bayi, mutanyaka naye. Yumva ikintu ugiye gukora, ariko ubanguke abyina. Ariko niko. Mutanyiruke, mutanyaka yanjye. Ok, bakunzi ba comedy rero, abari mu Rwanda, abari mu Buraya, abari mu Burundi, abafana ba comedy, eba mukurikirane Mama Gafuku Comedy. Ndakubwiye, ebara ni comedy iraryoshye, harimo Yakamwana, harimo abakinnyi batandukanye. Ebara Mama Gafuku Comedy, mimi nakwambia ni grand comedy contre Yakamwana, grand comédien bokokamwa, mutashangala, tokosekisa bino mpenza, mutacheka. Eza ngai oyo mpenza grand comédien super sa Yakamwana. Bokoya kotala sikoyo Mama Gafuku Comedy. Thank you very much, à votre discipline. Ngai oyo Yakamwana, bilengi ya zambako.